bamwe mu basore n'inkumi basoje amahugurwa yo gucunga umutekano muri kampani ya security ya GR Security aho akanyamuneza kari kose ngo kuko bukuru ubu ngubu bagiye kwinjira mu mwuga bafite impanuro ikindi banafiteho ubumenyi bitandukanye n'abibikora mu buryo butanoze cyane cyane yewe impamvu nahisemo banaza muri uyu mwuga no kubera byinshi nagiye numva nanjye ndavuze ati reka nze mbyirebere benshi bajya bavuga ko wenda sekirite ari umwuga uri aho ngaho ariko nkihagera naje kubona ko ari iyindi si neza neza batwitaho igihe nahagereye hano nagiye niga byinshi nagiye niga sekirite menye icyo ari cyo bambwira ko ari ukurinda abantu n'ibintu byabo turakomeza turiga ikintu naje kubona nuko uyu mwuga iyo ujemo ufite n'ubundi bumenyi tuvuge wenda nk'amashuri yawe bikomeza kubaho byiza bitewe nuko ugenda ubona chance nyinshi bitewe n'ahantu bagiye bagushyira ukabona chance nyinshi zo kuba wanazamuka ikintu nagira urubyiruko rugenzi rwanjye nuko rwakemera gutangirira hasi bakazamuka kuko hari potential ko wazamuka koko ubishaka iyo ushyizemo imbaraga ugenda uzamuka kandi ukagenda ugira ahantu ugera mu buzima njyewe nari narize ibintu bijyanye na information technology akazi njyewe ukora nzabakora neza byo nize neza amasomo menshi atandukanye nize uburyo umutekano ukorwamo nigamo ibintu byinshi bitandukanye ngiye kundinda kuba najya mu mico imwe n'imwe mibi itandukanye y'urubyiruko kandi nko kuba ibiyobyabwenge nkaba nakwiyandarika cyangwa se kuba naba indaya ibyo byose biza aka kazi ngiye gukora kazandinda kwijanisha mu ngeso nifite undi mwuga nakoraga nuko nabisanzwe afite icyo cyumweru cya kaminuza kuko nafashe icyemezo cyo kujya mu murimo w'ubusekirite kuko numva ari uburyo bwiza bwo guteza imbere igihugu no kwiteza imbere yaba ari ku muryango wanjye. Gafurama Wilson ni umuyobozi mukuru w'iyi kampani y'umutekano ya GR. Ku ruhande rwe aragaruka ku musaruro ndetse akagira n'impanuro aha bagiye kwinjira muri aka kazi. Ya urugendo rw'amezi atatu koko nk'uko mwabibonye ntago ruba rworoshye abantu batabana n'imiryango yabo bitwereka ko abantu dutrayininze duhaye amahugurwa bagiye guhabwa akazi bavuye mu bushomeri babyifuzaga babishakaga kandi bari committed. Uru rugendo rero rwagenze neza nta kindi kibazo kidasanzwe nk'uko mwabibonye dupasimba barishimye bafite morale kandi batugaragarije ko uru rugendo koko amasomo bigishijwe bayafashe kandi biteguye no kuyashyira mu bikorwa. Kuva polisi yashyira ko abagadi bazajya batozwa iki gihe cy'amezi atatu bari hamwe mubona n'iki bigiye gufasha noneho babandi bakora aka kazi ku bugadi kirahari kinini cyane bizadufasha kubera yuko mbere twatrainingaga abantu bataha iyo umuntu yavuye aho yigishijwe amasomo agasubira mu buzima busanzwe akajya mu bindi bintu byinshi bimurangaza akazagaruka ejo nkeka ko ari nawo mwihariko twagize tujya gutekereza gushyiraho training center twifuzaga ko abantu babamo bakiga bagafata amasomo nta bindi bibarangaje tukabagaburira ayo mezi yose atatu baba bari hano ari ikigo kibarebera hanyuma rero ingaruka nziza zabyo nuko harimo kunoza inshingano no kunoza akazi kabo cyane bitandukanye n'aya mahugurwa mbere yakorwaga y'igihe gitoya. Iyo rero babashoje usanga kenshi no hanze kubagana serivisi zacu baduha feedback ko koko aba bantu batojwe kinyamwuga. Kwandika ku mazina n'ibi byose mwabonye infrastructure ku training center ibibuga bigezweho dutrainingira abantu aho barara heza nk'uko mwabibonye ni imwe mu nama batugiriye mu bintu wenda tutatekereje kwandikaho amazina hari igihe ugera ahantu umuntu akaba utamenye uwakwakiriye akaba se yanakora amakosa nk'umuntu ariko ntumenye izina rye kugira ngo ahari umenye ninde wakwakiriye nangwa se akakwakira neza ukaba wanabona feedback kuko kenshi turazibona batubwira bati umukozi wanyu akora neza. Udushya rero tw'umwihariko twe dufite nuko turimo turinjira cyane n'umwikoranabuhanga aho dushaka gukoresha system zizajya zidufasha kumenya koko aba bantu nubwo bagiye kurinda kandi bahuguwe
ese twebwe n'iki kitwereka kuri ya muntu ko ari gukora akazi neza mu gihe azaba ari deployed. Dufite systeme rero twakuye mu Bushinwa aho umuntu azikorana na internet. Mbere twageraga zitwa guard monitoring system aho mugadi akanda buri minota 30 control room yacu mwabonye hari ikareceiving a message ikabona ko ari arati iyo adakanze tuba dufite intervention vehicles iri allocated ahantu hatandukanye n'aba supervisor nk'uko mubibona za moto bahita controllers babahamagara bati uyu muntu ntiyakanze ashobora kuba yagize ikibazo nangwa yasinziriye ariko noneho akarusho k'iyi system nshyashya iyo irakorana na internet aho tuzajya duconnectinga n'umukiriya na ubwe akamenya ko umukozi we yari yakora ku buryo ihita itanga raporo automatic y'umunsi ndetse n'ukwezi. Ikindi ni cameras. Cameras turazifite hano nk'uko mwabibonye aho noneho hari version nshyashya dushobora kukuinstallingira ugakurikirana mu rugo ibikorerwa mu rugo ugakurikirana utariyo kuri telefone yawe tukayihuza na telefone uburyo umenya activities zose nk'abantu batakunze kwirirwa mu rugo bitewe n'akazi ndetse n'ikigo nk'iki ngiki dushobora kwishyira muri telefone y'umuyobozi w'ikigo nangwa se ku mabanki ku buryo wakonekitinga banki iri Rusizi n'iri Kigali ukaba wabasha kumenya activities n'ukuntu barimo bakira abantu. Rero twerekeje cyane mu ikoranabuhanga naryo kugira ngo rirusheho kudufasha kunoza inshingano kandi no korohereza abantu badakenera serivisi z'abagadi gusa nabo babone serivisi zituma bamonitaringa ibyabo badahari. CP John Bosco Kabera kuri ubu wahawe inshingano zo kugenzura imikorere y'amakampani ashinzwe umutekano wari witabiriye uyu muhango aragaruka ku musaruro biteze kuri aba bashoje aya mahugurwa ndetse n'impanuro abagira ngo dore ko hari bamwe mu bashinzwe umutekano usanga bangiza isura yabo y'akazi ndetse n'ibigo bahagarariye ugasanga umusekirite wamushyize ntabwo namenye neza inshingano abafite ndaza kuzimenya nzijyemo ariko niba ari kuri banki yatangiye gushakira gufatira abantu nomero umusekirite bamurindishije kureko banki aragiye atangiye kuyashakira abantu nomero bari buzinduke kavuga ati ngenda zifite wenda iguha ari kugona inyigura mpa bitanu iyo wazindutse abantu rero banyu basigwe supervision ibyo bintu babimenye akamaro k'umutekano akambere ugomba kwiheraho nuko aho turi hano dutekanye ntawutuza amahwemo ntawaduhohotera ntawatwiba ibyacu ntawatuma igikorwa icyo ari cyo cyose kiba kugira ngo gihungabanye umutekano w'aho turi cyangwa se n'abandi urugero nuko aho twicaye hano dutekanye hari ubu habona ikibazo hano abasekirite hari habona ikibazo hano nta rusaku nta kajagari nta muntu watwinjira na gutyo ngo aduhunganyize umutekano hano turatekanye bivuze rero yuko ibi byose bigaragara ko igihugu gifite umutekano icyo tugiye gukora twebwe ubwacu nk'abasekirite ni ukureba ko nta cyahungabanya umutekano ku bikorwa remezo uzaba urinze ku ngo z'abantu ahantu hose uzaba ukorera akazi akamaro k'umutekano ni ngombwa cyane kuwitaho niyo mpamvu mumara amezi hano atatu mwiga ibintu bitandukanye yaba ari bijyanye n'umutekano gukomeza gukurikirana kureba icyawuhungabanya kureba uburyo watanga raporo icyawuhungabanyije cyangwa se n'ibyo wakoze kuba wakwirwanaho bibaye ngombwa ko wahuruza izindi nzego ni ingirakamaro cyane umutekano rero mumenye yuko ni ikintu gikomeye ahantu hose uzaba uri ku kazi nicyo kintu ugomba kureba kikaguhangayikisha ukavuga uti ahantu niriwe nkora cyangwa se naraye ku kazi nta mutekano wahungabanye nta muntu wabangamiwe murabyumva birasobanutse uyu murava mwerekanye n'imbaraga mwerekanye mukora umwiyereko cyangwa se munerekana n'uburyo mushobora kwirwanaho izo mbaraga mugomba kuzigaragaza mu kazi ni ikintu gikomeye cyane ejo ntabwo tuzasanga umuntu yambaye ingofero ayambaye hano hejuru y'ijisho cyangwa musaya yahengamye uko basa kuriya uko bameze imbaga bagaragaza bagomba kuzigaragaza amasaha bakora akazi nubwo amakampani ashinzwe umutekano ari menshi mu gihugu
ariko abikora mu buryo bwa kinyamwuga n'ingerere ariyo mpamvu abasoje muri GR basaba ko abafite amakampani mu rwego rwo kugira ngo abakora aka kazi bajye babasha kukanoza ndetse bambare n'umwambaro wo guhesha isura nziza ibigo bahagarariye byajya biba byiza bahawe amahugurwa nk'aya bityo kampani z'umutekano zikarushaho kuba nashyikirwa. Ni inkuru ya Remi Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.